Icyo ni ikintu cya mbere dukwiye kumenya. Inzoga zigira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, kandi ibibazo byo mu mutwe nabyo bishobora gutuma umuntu akoresha ibiyobyabwenge. Aho hagati rero haraza ikintu ndibuze gusorezaho cyo gushaka ubufasha. Hello guys, hi Rwanda, mumeze mute, mumeze mute? Nongeye kubasuza kuri M250 TV. Ni M250 TV nk'ibisanzwe mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Duharanira ko abantu bagira ubuzima bwiza, niyo mpamvu tuba twabateguriye ibiganiro bitandukanye bigaruka ku bumenyi bujyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, kugira ngo dukomeze gusigasira ubuzima bwacu bwo mu mutwe. M250 TV nicyo twiyemeje, tugiye ibiganiro bitandukanye bijyanye n'imibanire, ariko nanone cyane cyane bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ni wa mwanya rero w'ibintu bitanu by'ingenzi ukwiye kumenya ku ngingo zitandukanye zijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Mbazana iki uno munsi rero? Ndagira ngo tuganire ku kintu cy'ingenzi benshi batajya wenda baganiraho, ariko nanone bamwe bakavuga bati kiremewe, abandi bati kuki cyemewe, se ni gute tutagikora. Ikintu kijyanye no kunywa inzoga cyangwa se ibindi biyobyabwenge. Ubundi nizihe ngaruka ibiyobyabwenge cyangwa se gukoresha inzoga ku kigero kidasanzwe bibangamira ubuzima bwa muntu, cyane cyane ubuzima bwo mu mutwe? Ndagira ngo rero tuganire kuri icyo kintu. Ni ibintu bitanu kwe kumenya kuri iki kintu, kugira ngo turebere hamwe ingaruka ibiyobyabwenge cyangwa se gukoresha inzoga bishobora kugira ku buzima bwo mu mutwe bwa muntu. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana, tugenda tubategurira ibiganiro bitandukanye bijyanye n'ubuzima kandi tukabibagezaho buri munsi. Iyo rero ukoze subscribe bituma ugenda ubona amakuru agiye atandukanye ajyanye n'ubuzima. Ikintu cya mbere ukwiye kuzirikana burya inzoga cyangwa se ibiyobyabwenge bigira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, kandi nanone ibibazo byo mu mutwe bishobora gusunikira umuntu gukoresha ibiyobyabwenge. Ndaza kubisobanura. Nicyo kintu cya mbere ukwiye kumenya ukitaho cyane, kubera ko umuntu ashobora kugira ibibazo byo mu mutwe bikamutera gukoresha inzoga cyangwa ibiyobyabwenge nk'uburyo bwo kwishakira ibisubizo cyangwa se kwiyibagiza bya bibazo. Ngo ubwo mfite agahinda, ubwo mfite ubwoba, ninza gusoma ku gatama biraza gushira. Biragoye cyane kubera ko birakujijisha umwanya muto, ariko nizimara kugushiramo noneho biribuze kwikuba kabiri cyangwa se binarenge binagutera ibindi bibazo turibuze kugenda turebera hamwe. Icyo kintu ni ngombwa kukimenya. Ikindi kandi, gukoresha ibiyobyabwenge cyangwa se inzoga nabyo bishobora gutera nanone indwara zigiye zitandukanye zo mu mutwe. Icyo nicyo kintu cya mbere ukwiye kuzirikana mu gihe wazikoresheje, mu gihe wakoresheje inzoga, mu gihe wakoresheje ibiyobyabwenge bindi bigiye bitandukanye. Ntabwo ndibuze kubitindaho cyane, mu gihe mubizi ujye umenya ko hari ibyago byinshi byo kurwara indwara zitandukanye zirimo agahinda, indwara y'ubwoba, zirimo indwara benshi bajya bita ibisazi. Ukaba wanywa inzoga ukiruka ku musozi rwose, ukaba wanywa ibiyobyabwenge bikagusaza, ugata ubwenge, ibintu bikarushaho kuba bibi. Nyamara wowe wabikoze gira ngo wirwaneho cyangwa se wishakire igisubizo, ariko bihita bigutera ibindi bibazo birushijeho. Icyo ni ikintu cya mbere dukwiye kumenya. Inzoga zigira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe, kandi ibibazo byo mu mutwe nabyo bishobora gutuma umuntu akoresha ibiyobyabwenge. Aho hagati rero haraza ikintu ndibuze gusorezaho cyo gushaka ubufasha. Ikintu cya kabiri ukwiye kuzirikana ni uko burya nk'uko nari mbivuze, gukoresha ibiyobyabwenge byongera ibyago byo kugira indwara zitandukanye zo mu mutwe. Harimo indwara y'agahinda gakabije, harimo indwara y'ubwoba, harimo indwara zishingiye ku mimerere cyangwa se kamere ya muntu. Ugasanga umuntu yanyweye cyangwa se yafashe ibiyobyabwenge runaka, ahise atangira gukubita abantu, atangiye kugaragaza ibimenyetso cyangwa se imyitwarire idasanzwe mu yo nk'iyo yari afite. Iyo ni ingaruka y'uburyo ibiyobyabwenge bihindura imikorere y'ubwonko. Nta kundi bigenda, nuko bimwe mu bice by'ubwonko bigirwaho ingaruka n'inzoga cyangwa se n'ibindi biyobyabwenge. Iyo rero imikorere y'ubwonko ihindutse, bivuze ngo n'imyitwarire nayo irahinduka. Ni ngombwa rero kuko tukamenya. Hanyuma ikintu cya gatatu cy'ingenzi nacyo kijya gusa nk'icyo, uburyo ubwonko budufasha mu bitekerezo, mu gufata ibyemezo, mu gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye byangizwa cyangwa se bibangamirwa
n'imikoreshereze y'ibiyobyabwenge cyangwa se gukoresha inzoga ku kigero kidasanzwe. Ni ngombwa rero ko iki kintu tukizirikana ko hari ibyago ibiyobyabwenge biteza imitekerereze, uburyo bwo gufata icyemezo, uburyo bwo kwibuka, buryo hari abantu bakoresha bangirika mu buryo bwo kwibuka ibintu kubera ingaruka zo gukoresha ibiyobyabwenge. Ni ikintu rero twazirikana cyane. Ikintu cya kane ukwiye kuzirikana cyane nuko gukoresha ibiyobyabwenge byangiza imibanire y'abantu n'abandi ndetse no ku kazi. Burya nimba hari ibyo tuba tunazi, uza igihe wafashe inzoga cyane ukabyuka ufite hangover akazi karapfa pe, ubwo rero baranakwirukana cyangwa se kakangirika nimba ni nakawe ibintu bikagenda nabi. Rero imibanire n'imikorere nabyo bigirwaho ingaruka no gukoresha ibiyobyabwenge. Ikintu cya gatanu ngiye gusorezaho nuko gukoresha ibiyobyabwenge bigira ingaruka noneho no ku buzima busanzwe. Ubuzima busanzwe bwa muntu hari ibibazo bitandukanye biterwa no gukoresha ibiyobyabwenge. Ngira ngo nk'ibyo nababwiye, ukwangirika kw'ibice bitandukanye by'umubiri, ingingo zimwe na zimwe, arabangirika ibihaha, barabangirika umwijima, arabangirika impyiko, ibyo byose bigenda bigirwaho ingaruka nuko umuntu akoresha ibiyobyabwenge. Ni ngombwa rero ko ikintu cyo kudakoresha ibiyobyabwenge cyangwa se no gushaka ubufasha igihe umuntu afite ikibazo. Nigeze kubibabwira ku ngingo ya mbere, ushobora kugira ibibazo byo mu mutwe bikagusunikira gukoresha ibiyobyabwenge. Ni ngombwa rero gushaka ubufasha igihe watangiye kugira ibibazo bitandukanye byo mu mutwe. Nimba ubabaye, nimba ufite ubwoba, egera inzobere, egera abaganga, abatherapist, muganire bagufashe gukemura cya kibazo utiriwe ukoresha ibiyobyabwenge, kuko twamaze kubona ko bishobora kukugiraho ingaruka zitandukanye. Icyo kintu rero tukizirikane. Ndashoje ariko sinasoza ntababwiye ngo M250 TV ushobora kutwandikira hanyuma ukadutera inkunga, ukaduha igitekerezo ndetse tukanagufasha mu buryo bwo kubona ubufasha. Uburyo bwo kubona ubufasha nta bundi uretse kuvugana na therapist akagufasha ibibazo bitandukanye waba ufite, aho kugira ngo wishakire inzira ziri buteze ibindi bibazo, vugana n'inzobere kugira ngo bagufashe guca muri ibyo bibazo urimo. Ikindi kandi mbere yuko ugana inzobere, egera mugenzi wawe muganire, umunyamuryango, inshuti, abasenga mujye gusenga nta kibazo, ariko mwibuke ko igihe wihereranye ibibazo bizarushaho gukomera. Iyo wihereranye ibibazo nibwo bikomera cyane kuruta kuba wakwegera umuntu. Ikiganiro cyacu Psychology for Better Life rero nakagaruka, ngira ngo tuzasubira mu biganiro bitaha, ariko ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo nyine iby'ubutane bizagucike ndetse no gusangiza abandi kugira ngo nabo bagire icyo bunguka. Ciao ciao.